mukomere cyane mukunzi wanyu mako narinje kugira ngo ngire icyo mvuga ku nkuru ejo video ejo natambukije video yatambutse kuri chaîne ya mako yo video yatabarizaga umugabo bita Siriyake mu byukuri ntabwo ari warutwaye imodoka n'umudamu we ubwo abantu bamutangatanze nkuko mwabyumvise muri ya video nabwo ndibwongere kuyishyiraho cyangwa nyicurange muze kwirebaho ngahiri Siriyake aragira ati mako rwose biriya bintu byabaye ariko uwo wavuze si jewe ni madamu warutwaye imodoka ibyo ndabyumva ariko ni madamu wa Siriyake nge nkavuga ko nka wa mugano uvuga ngo ukubise imbwa bashaka shebuja ikindi ntabwo nise mudamu wa Siriyake imbwa hoya no mugano nifashije ndahamya ko ushaka kugira na mugore wa Siriyake abashaka na Siriyake ko yamugirira nabi cyangwa umuryango we n'abamukomoka bose kibazo rero ntabwo arango cyabaye kibazo cyabaye ku buryo kuri titre natambukije titre ngo narakabije titre ntabwo ariko yakombye kubivuga nkuko Siriyake we abyivugira yampamagara ariko kubera ibintu byinshi cyane mba ndimo mu byukuri ntabwo nitaba amatelefone ariko namusabye kunyandikira nyandikiye rero inyandiko ihari
ansaba ko ngomba gukura iriya video ku rukuta nge ndumva rero kuvana iriya video hariya ntabwo ari umuti ikindi bira bintu nibisibwa babifasha babibitse babibitse nge nkaba numva ko ni muri ka kazi 14 katatworohe dufite nk'abanyarwanda kumenya ngo turatabariza nde turabigenza gute tuzi neza ko abanyarwanda bari mu mahanga abenshi cyane bagirirwa nabi na leta y'agatsiko kamabandi siriya cyo uravuga ati rwose abanteye ntabwo rwose mwayikoze nabi ariya namabandi ashaka amafaranga ariko tuzi neza ko bari abantu bakura nk'amabandi ahari niho hari urujijo tuzi neza ko hari abantu benshi cyane biciwe muri Mozambique nashobora kurondora ariko aka kanya twe dushyira mu majwi leta y'u Rwanda siriya cyo uragira ati ntabwo ari rwose ko mwayivuze siko rwose ibi ngibi ntabwo ari byo yanginze ngo ninkuraho iyo video sinawe gusa ari n'abandi bari mu Burayi babinsabye sabo gusa ari n'abandi bari muri Afurika babinsabye aha kaba hari urujijo mwibuka ko turi mu minsi mikuru FPR inkotanyi igira ibintu byinshi cyane bibi sinumva rero siriyace igipimo akoresha amenya ko bari abantu ari amabandi yigenderaga umugore yari ari mu modoka ari amabandi akamwatsa urufunguzo bakinjira mu modoka bakayitwara cyangwa se bakamwaka amafaranga niba bari bahari niba amafaranga yari ahari ibyo ngibyo ntabwo namenye ibyakurikiyeho byari cyo nikurikiye nahise nkora nuko nabajije abantu batandukanye bama amakuru neza siyake ni muntu ki siyake akora siyake atuye bimeze bite nsanga ko hari n'umubirigi nejo ne nabibwiwe ariko akaba afite business ye akora hariya muri Mozambique siyake rero ndajya nkubwiza ukuri ko ntabwo nagutabarije kugira ngo wenda se ngo mbone ama views cyangwa se mbone iki nagutabarije kuko nziko muri Mozambique muri mundiri ya FPR murakora naho ngo mwirirwa muzengurukana nabo mucengana nabo icyo ni ikintu nzi neza muririrwana nabo ikibazo ni ukubamenya biratangaje rero ejo nk'ubu ngubu ko wansabye ati iyo nkuru rwose titre mwashyizeho siyo ejo haramutse hagize ikindi kiba sinzi uko abantu bazabivuga ntabyo nkwifurije ariko mbisubiyemo abantu muri Mozambique mwitonde muri Mozambique mwitonde cyane kuko aho hantu nta mutekano uhari ikindi biteye urujijo nyine niba ushobora gutabariza umuntu titre muze kuyireba nashyizeho titre iragira iti abo muri Mozambique mwitonde siriyake bari bamwivuganye ahangaha siriyake yakombye kubanza kumenya nyine nkuko nabivuze kubera iki navuze siriyake kandi muri video yafashe ubwe ku giti cye siriyake ari wivugira ku majwi ye kubona abaje abantu barumva ati uyu ni siriyake kuki wavuze wakoresheje siriyake kubera iki nuko hari itohoza nakoze aritoza nakoze ngo mbanze menye ngo siriyake ninde kugira ngo rero uyu mamajimi niba ari mu majimi nkuko bivuga uvuga ati mu majimi bari bamwivuganye dore kibuye dore biki n'ibiki nabanje kumenya si uyu mamajimi ni umusingo niki sanga ni mukasi yake maze gusanga ari mukasi yake rero nibwo navuze siriyake wora muri make ndagira ngo muvandimwe wihangane kuba iriya nkuru nayikoze ntabaza kandi ntakagombye gukora titre imeze kuriya nta nibyo ari wansabye ariko ni video yacicikanye kandi nange ngeraho ubimpaye rero nahise mubwira nti none namubajije ese nyaploading ati rwose tabariza umuntu nicyo kibazo gihari mbone abavandimwe baraho muri Mozambique rero ikiganiro cyanjye ntabwo kibaye ikiganiro amashinga utwana ibitekerezo byanyu abansabye ko bashobora kweza amafaranga kuri West Union ntabwo nshaka umuntu uca ku bantu benshi cyane kwa ngo uhereza amafaranga aya mafaranga nayo gufasha intarumikwa aya mafaranga rero mwohereza mugomba kumenya neza niba ukoresha West Union yanyoherezaho direct sinshaka ko bica kundi muntu ikindi ntabwo hari ibintu bitarasobanuka neza kuko kugira ngo ninde dukorana kugira ngo umuceho nabwo ni ikibazo mutekano wanyu aho ngaho iwanyu ntabwo woroshye ntabwo uragiramiwe cyane nta kindi cyari kinzanye rero siyake wumve ko rwose inkuru noneho sinzi titre ndibuze kugira kuyita iki kiganiro rero bivuga gute kubera ko ikibazo twagiranye nawe ngo ni titre nashyize abanyarwanda bayireba yumve noneho bamenye ngo kubera iki titre igomba guhinduka urugamba turiho ntabwo ari urugamba rworoshye ni urugamba rusaba gukanwa no gucana ku maso ikindi cyo nakwizeza cyo nuko gusibiriya nkuru ntacyo bimaze ejo uzayisanga ahandi ejo nabonye ako ka video kwa Gisovu n'ubundi kaciyeho n'abandi bazayihereza iyindi nyito igikuru ni iki nuko tugomba kubanza tukamenya ngo turarwana nande ninde turi kumwe ikindi mwibuke neza ko naciyeho video na titre nta jambo navuze nyirubwite niwivugiraga
murakoze rero mugira amahoro y'Imana mubitekerezeho ni ibyanyu kandi muduhe umucyo ninde tugomba gutabariza ageze mu kaga mu binkibi ninde tutagomba gutabariza hajemo ikibazo gikomeye usibye ko mutari kubibona bayi ni mako wanyu reka mbasigarane agace gato k'iyindirimbo y'abagabo b'imitwe uburyo bajanje mu parabrise ubundi noneho dukomeze hari byinshi cyane ngiye gukora byinshi cyane ngiye gukora ubwo ningira amahirwe ndaza kubagezaho ikindi kiganiro bayi.